Amakuru nawe n'abaganga bamwakiriye kuri urgence yacu yahageze hafi saa 10 ari umuryango w'umuzanye kuko ibitaro bya Kibogora byamuhaye transfer tariki 23 ngo aze kunyura muri scanner ariko ntiyaza ahita ajya mu rugo. Yego. People TV muri hose turabashuje, ariko nanone tubasaba gukomeza kwihangana mu by'ukuri kubwo gutakaza umuntu ukomeye w'ingenzi. Abantu benshi bamukundaga bitewe no kwicisha bugufi, ubudahemuka no kubinyangamugabo byamuranze, ariko mu by'ukuri ibyabaye ntacyo twabihinduraho. Umuntu aba agomba kugenda. Nibyo nkunda kubwira abantu ko tuva gushyingira tugashyingura, tuva gusarura tugasahurwa. Si ibyo gusa kandi burya iyo ubuzima butangiye nabwo urupfu nibwo rutangira gutera intambwe ya mbere. Rusanga wabonye ubuzima kuko aho inkuru ikubitiye niho ibicu byerekera. Ikindi kandi agahuru kagusabye amaraso ntuyakarenza, ndetse atarayawe ntakurara mu mubiri. Ni muri urwo rwego rero dukomeje kwihanganisha Abijuru Valentina, birumvikana ko ari umuryango we ndetse n'abandi bamukundaga ndetse n'abatamukundaga. Nta muntu ugira abantu bamukunda, bose tubihanganisha nyine, ndetse tunasaba abantu ko bakitabira gufata umuryango we mu mugongo. Ariko icyo si cyo nje kuvuga kuko ibyo twabivuze ubushize, nkeka ko twabivuze. Ahubwo icyo nje kuvugaho ni uburangare no kutita ku buzima bwa Abijuru Valentina byakozwe mu gihe cya nyacyo kugira ngo abashe kuba yagumana ubuzima bwe. Biza rero kumuviramo urupfu bitewe n'uko abari bashinzwe kumukurikirana, birumvikana ko ari umuryango we wagize uburangare. Wese twavuga ko yagize uburangare kuko umurwayi nyine ni umurwayi, ariko birumvikana ko niba umuryango we wari ufite icyo nakita transfer cyangwa se rendez-vous cyangwa se gahunda yo kumujyana ku bitaro bya Kibuye kugira ngo bamukorere icyo nakita scanner cyangwa se kureba mu mutwe, ariko ntibabikore bikaza kurangira bamujyanye yarembye. Kandi murabizi ko iyo utinze ibintu birapfa. Byaje kurangira nyine avuye mu rupfu, bimuviriyemo urupfu. Ariko mu by'ukuri bibabaje kuba umuryango utari ufite ikibazo cy'ubukene urangarana umuntu nka Abijuru Valentina, bikaza kurangira bimuviriyemo urupfu. Mu majwi twabashije gukurikirana twakuye mu bakunzi ba People to People TV, ngira ngo namwe muraza kwiyumvira ko ari uburangare bw'umuryango. Mwereho neza Deje? Yego. Muraho neza? Yego. Makuru Meza. Amakuru avuga ko witwa Valentina, ngenda umunyamakuru Abdul Nyirimana kuri Radio na Izuba TV. Uvuga ko umukobwa umuhanzi Valentina aguye mu bitaro bya Kibuye. Aya makuru yaba ari ukuri? Witwaga Valentina koko yaba yamaze kwitaba Imana ndetse umurambo we murawufite? Yego, yitabye Imana. Mwadusobanura iby'urupfu rwe? Amakuru nawe n'abaganga bamwakiriye kuri urgence yacu yahageze hafi saa 10 ari umuryango w'umuzanye kuko ibitaro bya Kibogora byamuhaye transfer tariki 23 ngo aze kunyura muri scanner ariko ntiyaza ahita ajya mu rugo. Yego. Rero umuryango we watubwiye ko mu gitondo babonye atameze neza, bashaka uburyo bamuzana noneho kunyura muri scanner, ariko batugeraho ayo masaha bo bamuzanye ntabwo ibitaro bya Kibogora byamuzanye. Abaganga bamwakiriye baje ko we yaje kunyura muri scanner, ariko kuri urgence bamubonye babona atari umuntu wo kugera muri scanner, ahubwo ari umuntu kwitagaho byose kuko yaje yanajeje nyine afite ibimenyetso by'umuntu uri muri koma. Bagerageza kumuzanzahura ibyo twita resuscitation, ariko biranga. Minota 30 adisida ko ibyo ari gukora ntacyo uri gutanga, ko umuntu yarangije kuva mu mwuka. Ko bari ku bitaro bya Kibuye. Umurambo niwe ukiri umuryango uri kwitegura uburyo wawutwara. Murakoze cyane Deje. Murakoze nawe.
Yes, ubwo rero ngira ngo mukimara kumva ino audio mu by'ukuri urumva ko habayemo icyo nakita uburangare. Abantu rero bakanguka bagerageza kwita gufatirana ubuzima hakiri kare kugira ngo ikosa nk'iri ngiri ryakozwe ritazongera kubaho ukundi. Niba baguhaye transfer ukamenya ko ugomba kugera aho ugomba kugeza hakiri kare kugira ngo nibura abaganga bakwiteho bakurikirane ikibazo, cyane cyane ko kuva ari indwara cyangwa se ari ukuribwa mu mutwe wenda wasanga ari ikibazo cyari kiri ku bwonko cyangwa se ari imitsi y'ubwonko yari yaturitse, ariko biza kurangira nyine bikomeje gukomera. Iyi ni People to People TV, ibirenze ibyo turabifuriza muraturuka ku Mana, mugumane natwe turabakunda.